Hello, nongeye kubaha ikaze kuri Jose Official TV. Tugiye kureba ibimera byitwa umuhurura. Umuhurura ni umuti abantu benshi bazi kandi harimo n'abatawuzi. Tugiye kureba rero uburyo ukoreshwa. Ni umuti mwiza cyane urimo kuzana amahirwe, harimo no kuzana ubuvuzi busanzwe ukakuvura ku mubiri wawe. Umuhurura icyambere nuko mbivuze uzana amahirwe kandi uzana abakiriya muri business. Iyo ukoresheje muri business ndaza kubigarukaho, hanyuma reka tubanze turebe uburyo indwara umuhurura uvura. Umuhurura uvura ishaza ryo mu jisho. Niba ufite ishaza mu jisho uzatonyangirizemo igitonyanga kimwe. Bigenza uterera ufata utubabi nka tubiri tw'umuhurura ukatuvuguta ugakamurira igitonyanga mu jisho rigahita rikira. Ushobora kubikora nko mu cyumweru kimwe ugahita ubona impinduka. Ugenda ushyiramo rimwe ku munsi agatonyanga mu jisho. Umuhurura ikindi ukora uwukoresha igihe ubona ufite business. Urawuzana ukawufata ukawuvuguta, warangiza ukanyanyagiza mu byo ucuruza cyangwa se ugashyira mu mazi ukayaukoresha, hanyuma abakiriya bakisuka. Kera twajya tuwukoresha tujyanye nk'ibintu ku isoko, ugiye nko gucuruza ukavuga ngo abakiriya kugira ngo baguhururire bakuzeho ugomba kubanza gushyiraho umuhurura. Birakora rero, ntimuzabisuzugure, muzabikore mumbwire muri comment nimubona abakiriya batangiye kwisuka. Ni umuti uzana abakiriya muri business yawe, ni umuti uzana amahirwe. Ikindi kintu ushobora kuwukoresha ku bantu bafite ibibazo by'umwijima, urawufata ukawutogosa muri litiro y'amazi ubundi ukanywa. Ukagenda unywa y'amazi gake gake, ugabanya kubyimbirwa kumwe. Ni ukuvuga ngo kugira ngo bikorohere uzafata utogose muri litiro y'amazi ibyo bibabi byawo, nurangiza ujye unywa igice cy'ikirahure ku munsi mu gihe cy'ibyumweru 3, uzaba umaze gukira, ntuzarenze aho ngaho. Hanyuma umuhurura ushobora kuvura indwara z'uruhu. Ushobora kuwushyira mu mazi ukaraba yo kwinyuguza, urumva, cyangwa se ushobora no kuwufata ukawuvuguta ukisiga ku ruhu, noneho ukabimazaho iminota 30 ukaza gukaraba byakumiyeho, ariko ukirinda kujya ku zuba ryinshi, ukawisiga ukicara mu gicucu. Umuhurura ikindi kintu ushobora kugukorera kuri ba badamu baba batwite bafite inda zenda kuvamo, ushobora guhekenya akababi kamwe kakagufasha. Ikindi uvura ba bandi baba bafite ikibazo. Niba ufite ikibazo cy'ububabare bukabije, ukumva ufite nk'ahantu uri kubabara, ari nk'iryinyo cyangwa nk'ahantu ufite wumva hari ububabare, ushobora guhekenya amababi yawo ubundi ukamira ububabare bukagabanyuka. Ushobora no kuwukoresha rero uvura igisebe. Ushobora kuwukoresha uri kwivura igisebe gitoya gisanzwe kidasaba kujya kwa muganga, nka kuri umuntu aba akomeretse ukavuguta ugashyiraho igisebe kigahita gikira. Igisebe kiruma nko mu minsi 2 rwose gihita gikira neza. Umuhurura uravura. Murumva rero ko umuhurura ufite byinshi bitangaje kandi byiza. Muzajye muwukoresha mu buzima bwanyu bwa buri munsi, uzabagirira akamaro. Umuhurura ni mwiza. Ushobora no kuribwa nk'imboga. Hari abawufata bagashyira mu biryo batetse, bagakatiramo nk'uko wateka dodo ubundi ukawurya gutyo. Urumva ko ari mwiza. Urabona ko rero urimo amoko, navuga ko si amoko abiri, umwe ureze undi ntabwo urera neza, niyo mpamvu amafoto agiye atandukanye. Ariko ibibabi byawo biroroshye kubona. Muzajye mubaza abantu bakuru baba bazi bene iyi miti, ukamwereka ukamubwira ati nyereka umuhurura, arawukwereka kandi uzahita ubona, uzagereranya no kuri iyi foto ubone niwo. Kandi usanga ari ibyatsi dusanzwe tubona mu buzima bwa buri munsi. Ntimugasuzugure ibimera. Ibimera ni umuti ukomeye ku buzima bwacu, kuko n'ubundi Imana yabiremye, bimwe ibishyiramo imiti, ibindi bigira ibiribwa byacu, n'ubundi biribwa byawe niwo muti wawe. Mujye mubikora rero, mujye mwubaha icyaremwe cyose, mujye mwubaha ikimera, mwubahe n'ibindi byaremwe byose. Buri cyose gifite icyo kimariye ikindi. Niba ari ubwa mbere rero ubonye iyi channel, ntugende udakoze subscribe, ntugende udakoze like, ukanda aho ngaho hari ikintu kimeze nk'igikumwe, uraba umpaye like kandi uraba umpaye inkunga ikomeye. Kandi nimba warakoze subscribe, ureba ahantu handitse hari inzogera, ugiyeho ukandeho winjiremo,
noneho barakwereka ngo all notifications. Ubwo nukanda aho hantu bahita bakwereka ko video yose nzajya nkora bazajya bahita baguha message ko nkoze video, kugira ngo utazajya ucikwa na video nk'izi ngizi, ujye uhita ukanda ku nzogera. Hanyuma urareba aho handitse Jose Official TV munsi y'iyi video, ukandeho urinjiramo ureba andi ma video twagiye dukora. Haba harimo ama video yarimo ibyo bijyanye no guteka, ibijyanye n'imiti bisanzwe cyangwa se n'ibimera n'ibihingwa bisanzwe bitandukanye, kugira ngo umenye icyo biba bimaze mu buzima bw'umuntu. Imiti tuba tuyifitiye ahubwo ntago tuba tuyizi. Rero muzawukoreshe cyane cyane abantu mukora business. Nimba ugiye gusaba akazi nubwo byaba bimeze gute, ntago bazakakwima uwakoresheje umuhurura. Uzawufata uvugute ushyire mu mazi, ugende wakarabye ku mazi yawo cyangwa se wavugusa amababi yawo washyize wisize, urumva. Hanyuma ushobora no kuwuteka ukawurya nk'imboga, ushobora no kuwushyira mu bintu ibyo ari byo byose. Mujye mukoresha mu buzima bwa buri munsi. Umuhurura ni mwiza cyane, kandi ba bantu bakunze kuvuga ngo ndababara umutwe, ndababara akaguru, wumva ufite ikintu kikubabaza mu mubiri, si ngombwa guhita wirukanya guhita uvuga ngo iki. Nimba ari akantu uri kubabara mu bubabare bworoheje, umuhurura uzakuvura. Hanyuma ba bandi bavuga ngo barwaye indwara z'uruhu, ibiheri, ise, ibiki byose, uyu ni umuti mwiza cyane. Uzawisige ku ise cyangwa ku biheri cyangwa ku tundi tubazo tw'uruhu dusanzwe, yaba gasebe cyangwa ibiki, uzakuvura. Mujye muwukoresha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Kandi ushobora no gufata tuvungukira twawo tumeze nk'uduhwa ukadutera. Ushobora kuwutera iwawe ukajya uwukoresha igihe cyose ushakiye, utiriwe ujya kuwusoroma hirya no hino. Imiti nk'iyi mujye muyitera, muyihinge hafi yanyu, kugira ngo igihe cyose ujye uwukoresha. Hanyuma rero reka video tuyisoreze hano. Nizere ko muri bukore subscribe, mugakora like, mugakora share, mugakora na comment. Byanshimisha cyane. Hanyuma ndumva reka dusoze, ariko ikindi nari nibagiwe kubabwira ngo mumbwire muri comment video mwifuza ko nzabakorera ubutaha. Mumbwire ngo video uzadukorera ibi nibi. Ikindi mujye mumbwira nimba mubikoresha bigakora. Mujye mumbwira nimba mubikoresha bigakora, ngenda bikoresha bigakunda. Namwe mujye mumbwira muri comment ati narawukoresheje cyangwa se n'ubwa mbere nkubonye ngiye kugerageza. Mumbwire icyo mushaka, icyo mutekereza. Hanyuma mujye mumbwira naho muri kureba iyi video muri, kugira ngo njye mbasha kumenya naho muherereye, njye menya naho mbarangira ibyatsi biba bigiye biri byo gukoresha. Murakoze cyane rero, mugire ibihe byiza, naho gutaha.